Muyizane, muyizane. I Kanombe ni kuriya n'amamodoka bayinjizaga muri sare, nkababwira ngo yinjize, nayo ifite urusengero rufite ibiryango binini, injiza uparike mu rusengero. Aha aha, yego yego yego, amena amena amena. Niba mutagize ishyari mukomere Imana amashyi menshi. Haleluya. Reka mbabwire rero, iyi Imana izagutabara, mbabwize ukuri, amasezerano y'Imana ukuntu akora. Ntabwo Imana ishobora kuguha ngo iguhe imodoka utaragenda ku igare, ibanza kukugendesha ku igare, ukava ku igare ukajya kuri moto, ukava kuri moto ujya he? Uva muri ibanga. Nubona utakigenda muri zonda, ufite ubushobozi bwo gutega moto, jya umenya ngo aho uri kugana ni ukuri kw'Imana, ndi imbere y'Imana, uba uri gusatira kugenda mu modoka. Nubona wageze mu modoka utangiye kwitwara, umenye ngo igisigaye ingendo usigaje n'izi ndege. Ntabwo mubyumvise, ariko mumeze mute ko mutari kubyumva? Imana imuhe umugisha kandi natwe ituhigirire neza. Njyewe ntabwo nakubwira ngo mbonye imodoka, nta modoka mbonye. Ubuze ndakubwira ngo ubonye imodoka ntayo mbonye mu mwuka, nzayiguha se nzayikura? Nzayikura. Ikimbwira nicyo nkubwira, kandi icyo nkubwiye nicyo ubona. Haleluya. Muri uyu murimo ntabwo tuba mu makompetisiyo, oya, turimo dukorera Imana, turimo tuvuga ibyo Imana ivuze. Imana iguha umugisha. Mana data wa twese, le benevo de drai topere kiregrere. Yego Mana urakoze. Reka rero nongere nguhanurire, kuko ibintu by'Imana ni tape kuri tape. Amen. Icya mbere, iyi moto ntizigera igira impanuka n'umunsi umwe. Ugiye kujya uyicaraho, aba ari Yesu yicayeho. Kandi reka nkubwire, ntabwo nzi amafaranga moto iverisa kuko sindayitungaho, ariko icyo nzi cyo ni uko ay'abandi baverisa atari yo wowe uzajya uverisa, wowe uzajya uyakuba. Gatatu, iyi moto urayitwara umwaka umwe, ukurikiraho ni imodoka. Hanyuma ikindi, ubabarire umuntu wese wagufashe ijambo, mubabarire umuntu wese wagufashe ijambo, mubabarire, kuko ubu ngubu umugisha wawe wafungutse. Komera Imana amashyi menshi cyane. Guhera uyu mwanya Uwiteka Imana yampamagaye iguhaye kwikorera. Haleluya! Uwiteka Imana nkorera ikumaza umubabaro n'agahinda. Uwiteka Imana nkorera ugiye kujya urangura ibintu ubikuye hanze ubizana mu gihugu cy'u Rwanda. Mbonye Imana ikuriza indege. Ibyo nibyo nabonye, ibyo nibyo nagize gute nabonye, nibyo mbonye, nge mvuga ibyo mbonye. Kabiri, ariko kunda yawe Imana naho iraharinze, hashyize uburinzi. Kunda yawe Imana ihashyize uburinzi, ihashyize uburinzi. Iyo ni Imana ikora ivuganye nawe. Niba ubyumvishe utere haleluya cyane. Aha. Imana y'amahoro, kubera izo haleluya uteye, hari urwandiko n'ukuri Imana igusinyiye, kandi urwandiko rw'umugisha. Popere bone dry. Twakomeje. Hari amafaranga ugiye kwakira avuye y'amadolari kandi ntabwo biri burenze mu kwa 9 utayakiriye. Mbonye umuntu agutekerezaho, mbonye umuntu agutekereza arangije ngo pyo arakoherereza. Se mvuge n'uyu mubarera ntabwo ari menshi ariko azaza ari ay'umugisha. Amadolari 1000, amadolari, umufungo w'amadolari 1000 azaza ari ay'umugisha. Burya amadolari 1000 wayatangiza ukayacuruza ukajya no hanze ukazana y'imari, sibyo ra? Abantu bacuruza yego ukabona umugisha w'Imana. Ariko Imana ikugiriye neza basi, ariko Imana irakunejeje, Imana iragusekeje. Haguruka usekesha, sekera Imana, sekera Imana. Amana, haleluya. Yarukijije Hana mu maso ya mukeba we, yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya, imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli amutura Uwiteka, bamuvugaga barabura. Yarirahiye Imana, yarirahiye, yarirahiye Imana, yarirahiye, yavuze yuko icyubahiro cyayo itazagihunde kandi ntizemera kw'izina ryayo ritukwa. Abakuvugaga bahora mu izina rya Yesu, abari bagufasha ijambo baribura mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo Imana izemera ko icyubahiro cyayo kigenda ku bwawe. Izarwana ishyaka ryose kuba yubaha, izarwana ishyaka ryose kuba yikorera, izarwana ishyaka ryose kuba yisenga, izarwana ishyaka ryose kuba nyamasezerano, kugeza ubwo icyo yakuvuzeho gisohoye mu izina rya Yesu. Haleluya. Kugeza ubwo bisoho. Imana ihojeje abantu amarira, ariko abantu bari bafite amarira menshi. Mbonye Imana ihojeje abantu amarira. Topere bone vode dry le bone shala binivo topekere biniku. Amina. Haleluya, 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 haleluya. Wowe wambaye umwenda ufite utuntu mu gatuza dushayininga, yego haguruka. Imana irambwiye ngo igihe cyawe cyo kurira gishyizeho iherezo. Igihe cyawe cyo kurira gishyizeho iherezo. Igihe cyawe cyo kurira wafashweho ijambo, ufatwaho ijambo, bakwita amazina, ariko Uwiteka arakurengeye, Uwiteka aragutabaye, Uwiteka akweretse mu maso he, Uwiteka akumaza agahinda n'umubabaro, Uwiteka arakudesha ya bini topere bonevo. Imana irambwiye ngo amazina bari kukwita, abayakwita bagiye kugira ngo, kuko birabacanze. Hari ibintu Imana ikoze birabacanganyikishije, hari ibintu Imana igukoreye baracanganyikirwa. Ariko wamba bari ugatera haleluya cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Agaciro bagutesheje, Imana iguhaye agaciro mama. Imana iguhaye agaciro. Amarira ufite Imana irayaguhojeje. Imana iguhinduriye izina ku mudugudu utuyeho. Amen. Yesu aguhe umugisha. Icara, ndikumva nezerewe Imana. Amen. Yarukijeje Hana mu maso ya mukeba we, yajyaga mukina ku mubyimba akamusebya, imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli amutura Uwiteka, bamuvugaga barahora. Haleluya. Mukeba wa Penina sha yajyaga amusebya akamukina ku mubyimba, ariko umunsi umwe Imana yibuka Hana. Imana ikwibuka uyu munsi. Imana ikwibuka uyu munsi. Ndakubwiye ngo Imana ikwibuka uyu munsi. Imana ikwibuka uyu munsi. Imana ikwibuka uyu munsi. Hola bona jaya bini. Imana ikwibuke uyu munsi. Uyu munsi Imana ikwibuke. Abakuvugaga bahore. Hari Imana igicecekesha abantu. Amen. Ikabacecekesha neza. Ikabacecekesha, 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 ikabacecekesha. Abantu biteguye ko Imana igiye gucecekesha batere haleluya cyane. Harimo akabanga, harimo akabanga, harimo akabanga, harimo akabanga, gusenga Imana, harimo akabanga, gukorera Imana, harimo akabanga, harimo akabanga, harimo akabanga, harimo akabanga, harimo akabanga we, harimo akabanga.